uhereye hasi nibwo twatuntu tw'umweru twose tuvaho nibwo twatwoya two mu maso narimiye kuku muraho ibihe byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira kuri Olaf Sauda mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Njyewe niba uri mushyashya ngaha kuri ino shene, njye nitwa Sauda, nkaba ari ngenda ubereka utuntu dutandukanye kuri ino shene yacu. Mbahaye ikaze rero, ni karibu muze twongere dukore twa dutipsi twacu. Kuri uyu munsi rero, nk'uko mubibona, naje nta kintu na kimwe nisize. Iyo naje nta kintu na kimwe nisize, tuba tugiye muri beauty tips nk'uko mumaze kubimenyera. Uyu munsi rero ndashaka ko dukora masike zo mu maso. Muzabona nkunda kwibanda mu maso cyane, nuko niho abantu benshi, urebye no muri comment, abantu benshi bagiye babimbaza, abantu bafite udutashe mu maso, hari ukuntu ugira nk'uduheri tukashira, twamara gushira hagasi tukagusigira amatashe mu maso. Kandi mu by'ukuri amatashe arabangama pe, arabangama ku bantu bayafite. Niyo mpamvu rero uyu munsi nashatse ko dukorana masike zigabanya amatashe, zikiza ya matashe yo mu maso amwe adakabije cyane. Hari nk'ukuntu umuntu aba afite utuntu tw'uduheri, urumva duke duke, wenda ukatumena. Hari abantu bakunda kumena ibiheri, watumena tukagusigira ayo matashe y'umukara, ukabona yanze kuvaho, ukagerageza imiti yo muri farumasi, ukagerageza amavuta, ukabona yanze kuvaho. Ariko hari ibyo ushobora kwikorera mu rugo, ayo matashe akaba yashiraho. Gusa bisaba kwihangana. Ibintu byose bijyanye n'umubiri, bijyanye n'uruhu, bisaba kwihangana, bisaba patience. Ntabwo wavuga ngo urabikora umunsi umwe ngo buke byabaye nk'uko ubishaka. Bisaba kwihangana, guhozaho. Uko ubikora kenshi, uko ugenda ugerageza nyine kubikora kenshi, ubikunze, bigera ngo bigakemuka. Ariko ntabwo uzabyisiga rimwe ngo mu gitondo byo kuvuga ngo Sauda yaratubeshye ngo yaratubeshye ngo bya bintu yatubwiye ngo ntabwo bikora. Oya, birakora, ariko bisaba patience, bisaba ko ubiha igihe. Umubiri bisaba kuwuha igihe kugira ngo ubanze umenyere icyo kintu uri kumenyereza, hanyuma uzakwereke resulta nyuma. Niyo mpamvu rero uyu munsi ndashaka ko dukorana masike ebyiri, nibishobokera ndababwira n'iyindi, ariko izo nateganyije ko dukora ni ebyiri. Iya mbere ni ya turmeric, abantu benshi barayizi. Turmeric, kandi harimo turmeric, nuko nayishyize muri aka gacupa, ko ntago ariyo naguze muri alimentation. Ni turmeric y'umwimerere, nayiguze ku muntu uziseshereza, kambivuge gutya, aba ari ikibuye akayisheshereza, ububizi neza ko ari umwimerere. Ndaza gushyiramo nimero ye hasi, muzamuhamagara umuntu ushaka turmeric nziza y'umwimerere, apana izo muri alimentation babongeyemo ibintu. Iyi ngiyi niho nayiguze. Masike turi bukore ya mbere ni ya turmeric, hariyo abantu benshi bayizi pe, abantu benshi bamaze kwimenya, kuko turmeric ni nziza, ni igihingwa, kiba ari igihingwa kimeze nka tangawize, urana nka tangawize ku bimeze, cyangwa ginger, nawe niko ibimeze, noneho bakayisya ikavamo ari agafu ka turmeric. Ni keza cyane mu gukiza amatashe mu maso, abantu bafite ibiheri karabakiza, abantu bashaka gucya biri naturel, utagiye gukoresha ya mavuta batubujije nayo barayikoresha ino turmeric. Niyo masike ya mbere nshaka kubereka, noneho tugakora n'iyindi y'amagi. Iyo y'amagi ikora nka masike, igakora nka hair removal, ubwo ni nko gukuraho tuno twoya mu maso, aba ari utwoya duto cyane tutagaragara, ariko hari nk'ukuntu tuba tubangamye. Nayo iyi ngiyi ikora nka masike, ikora nka hair removal, ikora nko kuzibura twa twenge two mu maso. Twabonye ko turiya twenge two mu maso dufite akamaro kanini ku ruhu rwacu, ikora nko kuzibura rero turiya twenge, no gukuraho bya bifuta byose tudakeneye biba mu maso, twa tuntu tw'umweru tuba turiho
biva ku mavuta yo mu maso nyine tudakeneye. Iyi ngiyi rero ikora muri ibyo byose, ni 3-in-1 cyangwa all in one. Reka dutangire rero na turmeric yacu. Turmeric yo ntago bigoye cyane. Turakoresha turmeric, ubuki, hano harimo ubuki, indimu, ushatse wakoresha n'amata. Uyafite ushobora gukoresha amata nayo ukayashyiramo ubundi ukabivanga, ntago bigoye. Kanze mbereke, ndavangira muri ka kabori kacu. Gusa turmeric ugomba kuyikora washatse nk'ikintu uyishyiraho, kuko yanduza imyenda cyane. Iyo igiye ku myenda biragora kwivaho, yanduza intoki. Ku bantu baba bisize utuverni, hari igihe uyikoramo iverni yawe ukayita ipfa. Ibyiza rero ushobora kujya kuyikora wambaye ga, ukambara ga kugira ngo wirindire inzara zawe zitaza kwangirika. Turashyiramo n'akadimu, aka vitamine C twabonye ko kadufasha mu bintu byinshi by'uruhu. Tukavangemo neza, dushyiremo n'ubuki. Dushyiremo ubuki noneho tubivange. Ubishatse washyiramo amata, simbizi, muzambwira muri comment uko mubyumva. Gusa ni meza nyine, wowe nta kibi gutwaye na conscience yawe ko washyiramo amata, ushobora kuyashyiramo. Ariko anyways, wayashyiramo nta kibi gutwaye, ukabivanga neza bikaba igikoma, bikaba rwa ruvange rw'igikoma. Noneho bigomba kuba bifashe kugira ngo bitaza kukujojobera, aho twarabibonye muri ya maske ko iyo ibintu ugiye kwisiga mu maso byoroshye bishobora kukujojoberaho bikaba byakwangiriza imyenda wambaye. Noneho turmeric yo ntabwo iva mu myenda pe, ndababwiye ngo ukayifata ukavanga neza, noneho ukisiga mu maso, ubirekeraho umwanya byibuze. Ufite umwanya uhagije ushobora kubirekeraho nk'iminota 20, ariko udafite umwanya uhagije ushobora kubirekeraho nk'iminota 10 kugeza kuri 20 sava, warangiza ukabyoga. Kubyoga nanone ubyoga ubikuba kwa kundi twabonye muri scrub, tujya gukora scrub ushize, urabikuba neza neza bigashiraho, ubundi ukabona koga n'amazi meza, warangiza ukihanagura mu maso ugashyiraho moisturizer yawe. Nibyo bya maske yacu ya turmeric. Maske yacu ya turmeric rero ni iyi ngiyi mwayibonye. Ni uruvange twashyizemo indimu, dushyiramo ubuki, dushyiramo na turmeric. Gusa ubishatse byaba byiza kurushaho ushyizemo n'amata, wabishatse wayashyiramo. Noneho ni uku nguku nyine, ukabyisiga ukabihanagura kwa kundi. Ntabwo nshaka kuyisiga kubera ko ndashaka gukora iyi ya kabiri. Urumva ninjya kubyisiga birantwara umwanya wo kujya kurindira ko byuma n'iki. Gusa nta kindi kirenze, nta kindi cyahatari, ni ukubyisiga. Ibyiza washaka ka brush nk'aka ngaka, ariko kakaba ari aka turmeric gusa, kakaba ari aki mask ya turmeric gusa, kubera ko iranduza pe, iranduza. Uyishyizeho ushobora kuyishyiraho kugira ngo izaveho, ugiye kuyikoresha ibindi bikagorana, wagafata akaba ari kuzajya ukoresha. Niyo mpamvu ntari wiyisige rero, kugira ngo mbakorere iyi ngiyi yindi y'amagi. Iyi amagi niyo nshaka kugira ngo mbereke, kuko niyo ifitemo utuntu twinshi umuntu ashobora gukora, ashobora kwerekana. Ariko iya turmeric nta kindi ni ukwisiga, ukarindira hagati y'iminota 10 na 20, ukabikuraho kwa kundi uziziringanya hose ku mubiri, ubundi ugakaraba n'amazi meza, ukihanagura, ugashyiraho moisturizer yawe ukigendera. Kabiri gatatu mu cyumweru byaba ari byiza. Niba ushaka resita zihuse, gerageza kubikora kenshi. Gatatu mu cyumweru sava rwose. Gatatu mu cyumweru ukajya ubikora. Bibaye byiza ushobora kubikora nimugoroba,
kuko urumva ko bisaba umwanya ubikoze wihuta ntago wabikora neza. Ibyiza wabikora nka nimugoroba utashye mbere yuko ukaraba ukabanza ukabikora ukarindira uwo mwanya hagati y'iminota 10 na 20 noneho ukabona kubyoga. Twadukovu two mu maso tuzagenda dushiraho inshuro uko ubikora kenshi niko uzagenda ubona resulta mu gihe cya vuba. Rero reka dukore indi ya kabiri iyo mbereke ukuntu turi buze kuyikora ndabereka. Masque yacu ya kabiri rero ni ya yindi nababwiye y'amagi. Nk'uko mubibona hano ufite amazi ashyushye niyo ari kuzamura umwotsi. Ikintu aya mazi agiye kudufasha arakora nka steam. Abantu mujya muri sauna na steam murabizi ko steam ikintu dufasha no kuzibura imyenge y'uruhu rwacu. Iyi ni steam tugiye kwikorera ahangaha muri aka kanya rero. Tugiye kwikorera steam yo mu maso. Ikintu ukora aya mazi ushyiraho hejuru, ntabwo ushyiramo isura mu mazi kuko amazi yateye ahita kotsa, ushyiraho isura yawe hejuru. Noneho uyu mwotsi uyu mwuka ukakuzamukiraho nk'amasegonda 45 kugeza ku munota. Ikintu ukora rero ushyiraho uyu mwuka umwotsi ukakuzamukiraho noneho ukabanza ukaziwura twa twenge two mu maso gusa ugakora tension ko isura itari bujye mu mazi wahitushya kuko amazi aba yatuye cyane. Narimiye ngibyo rero amazi turashyira ku ruhande. Ubu wumva umeze nk'uwa transpire kandi mu by'ukuri ntago utranspira cyane gusa twatwenge tuba twazibutse. Ikindi kintu turi bukoreshe turakoresha igi ariko dukeneye umweru. Turatandukanya umuhondo n'umweru w'igi. Noneho icyo turi bukoreshe ni umweru w'igi, ntabwo umuhondo turi bukoreho. Niwo dukeneye gutandukanya amagi. Murabizi uti tushyire ku ruhande kuko ntitubikeneye. Hano harimo umweru gusa. Wa mweru w'igi wacu rero icyo dukora turawukubita. Ukubite nk'ugiye gukora umureti kugira ngo uvange neza. Ukubise wamaze kwivanga, ikintu ndi bukore ndakoresha kaka brush ushobora gukoresha nka makeup, ndagakoresha mbyisiga.
hanyuma rero tugiye gukoresha ya tishu. Iyi tishu ikintu tuyikoresha turayishyiraho noneho niza kudufasha kugira ngo tuze kubyomuraho ibyo turaba twisize. Genda ugakata bitewe n'aho ushaka kugashyira. Ikintu nkora rero yongera mfate ya magi nshyire hejuru ya ya tishu kugira ngo bifate neza kurushaho. Nujya kubikora uzamekinga shobora kutari gushyira ahantu hari ingohe cyangwa agasatsi. Ibyiza ushobora gutega nk'agatambaro cyangwa hari utuntu bashyiraho ku mutwe kugira ngo utaza kugira ahantu hari umusatsi, kuko uzashiduka wavanyeho n'ingohe noneho ntiwegereze no ku maso. Ikintu turi bukore turabireka iminota nka 15 bibanze byume noneho ubundi tubikureho. Biruma ariko bikanyage koko. Nubu urabona ko kuvuga ni ukuvuga nk'irobo.
murabibona rero ko twagarutse ariko kuvuga ni ikibazo ni ikibazo ya magi aragenda akakumiraho ubikura ari ukumaze kumva ko yumye pe yumye yafasha nyine yagukanyaze yagukuruye niyo mpamvu kuvuga umva ni hatari kubikuraho rero ibyiza ubikuraho uhereye hasi ntabwo uhita ukuraho uhereye hejuru uhereye hasi nibwo twatuntu tw'umweru twose tuvaho nibwo twatwoya two mu maso iyo uhereye hasi nibwo bivaho neza uhera hasi uzamura nibwo ubikuraho neza ubu noneho ntangiye kuvuga mbere navugaga numva hari ikintu kinkurura gahoro kuko ukuyeho wihuta wababara biba byafashe cyane ku buryo byakubabaza sinzi ko mushobora kutubona gusa twa twoya tuba turimo reka nza kure zoom murebe ko tuba turimo reka nze ntubereke urebye neza uratubona ko twomokanye na ya tishu yacu katinze mushobora kutatubona neza kuko ni duto cyane ariko ubibona nyine uyu maze gukuraho ureba resita no muri ntunze no muri tishu yawe tuba turimo nko ku bantu bafite ubwoya bwinshi wabibona pe kuko njye ari duto cyane ntabwo wabibona ikintu rero ndi bukore ndihanaguza kano ka esuwime nakatoheje n'ukuzi dushyushye noneho nihanaguzeho neza murabibona rero ukuntu umubiri wanjye wisumera bien twatu utwoya twose dushizemo kuko hari ukuntu wisiga makeup iyo harimo utwoya ukabona turi kubangama makeup ntigufate neza cyangwa ukabona ntibisa neza n'umubiri ntabwo uri smooth ubu ngubu rwose bimeze neza kandi ni masque ikuraho twatuntu tw'umweru tw'amavuta izibura utwenge two mu maso igakuraho n'ubwoya nibyo rero masike zacu nari nabateguriye umunsi ni izo ngizo ni ya tiyomerike ni ingiyi nizo uyu munsi nari nabateguriye ko turi bukorane nizere ko mwaryohewe kandi muzazikora namwe abazikeneye muzazigerageze muzambwira muri komenti nimba zarabafashije niba iki kiganiro gikunze cyangwa ari umumaro kikugiriye kora like kuri video yacu kandi tuzagende tureba n'ibindi uko iminsi igendeza mugire ibihe byiza rero imana ibarinde mwaa